umurenge wa Kigarama ahazwi nko mu gishanga cya Rwampara. Agace kubutsemo amazu mu buryo bw'akajagari, amenshi muri ari hagati mu mazi ndetse hari naye amazi yinjira mu nzu. Na gace gafatwa nka high risk zone cyangwa manegeka. Bivuze ko abahatuye bakagombye kuba barimuka. Bakina mu rwango Joseph yemeye gutembereza umunyamakuru wa Remigo TV mu nzu y'ibyumba bibiri n'agasaro. Inzu abanamo n'umugore n'abana babiri. Urabona bakoropye kare ariko ahari amazi urabona ko hafite itandukanye zo kandi bari bakoropye. Ayose n'amazi urabona agenda ahinduka mu majwi y'amakaro. Mu by'ukuri imvura yaguye urabona ko ufite yenda kukandagira hano. Amazi ababira nk'uko umuceri utugota kuziko. Urabona yanga gutuka kandagira urabona urabona ko ari kuzamuka no gutya. Imvura rero yakajije kugwa. Umutekano turadafite. Bakina mu rwango avuga ko kuba atuye aha atayoboye ko byamugiraho ingaruka, ariko ngo nta bushobozi afite bwo kuba yakwimuka. Ku cyivuzo cye ngo leta imufashije kubona ahandi yajya nta mananiza yazana. Leta dutekereje nk'uko yatekereje kimicanga ikabimura ikagira icyo tugenera, twasubira no mu ntara nago turwanya leta tugendera ku igenamigambi rya leta. Nk'ubwo ngo bamfashe mu rugo rubanza gutya n'izindi ngo zibanza hirya hose ku murongo guhera ku ngo zibanza. Ngo mu kwa cyenda tuzaba twaragiye bajye bafata ingo zibanza gutaba bakurikiye urundi gutaba bakurikize bizindi bagenda bareba handi huzurirwa bakareba uri hepfo abandi kuko ari uruhura baciye hano hepfo leta niyo yishyiye kwa sebera. Nyiramana Petero Nila wavuga ko yatuye muri iki gishanga mu myaka 8 ishize, avuga ko kuba ahamaze imyaka yose ariko adashobora gusohoka ntaho yerekeza. Ariko se twagenda naho dufiteho kujya, ntago wasohoka mu nzu udafite yuga nango ugende. Njye numva baduhaye nk'ahantu tujya, ariko nabwo baduhaye ingurane ndumva nabyo nta bushobozi twabona bwo kubasha kwiyubakira, keretse baduhaye nk'amafaranga yenda tukajya kwishakishiriza ahandi twava dushaka kugura tukagurana n'iyo mirima tugahinga tukabaho nk'abandi bose bahinga, nibyo byadufasha. Ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro iki gishanga giherereyemo vuga ko muri gahunda yo kwimura abatuye mu manegeka bufite gahunda yo kwimura abaturage kimwe n'abandi bose batuye mu manegeka, ndetse ngo amwe mu mazu yaruzuye. Uyu ni Florence Wayisaba, Vice Mayor ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Kicukiro. Abo ngabo nabo batekerejweho. Umudugudu warusheshe urimo amazu menshi y'abantu batandukanye by'icyiciro bitandukanye, no muri ayiri amazu mvuga arimo yuzuye ubu ngubu harimo nayo tuzimuriramo bariya abantu. Kugira ngo imvura igiye kuzagwa itazagira abo ihitana cyangwa se bakagira ibindi bibazo byaturuka ku biza biturutse ku mvura, nabo bazimurirwa muri ayo mazu. Hari amazu yuzuye hari niba hari igice kimwe kizatuzwamo abo bavuye Tanzania n'andi azatuzwamo abo bari muri high risk zone. Cyokora nubwo ubuyobozi bw'akarere buvuga ko buzimura abaturage, buvuga ko bitewe n'ikibazo cy'ubushobozi akarere kazabimura mu byiciro gahereye kuba babaye cyane, abazimurwa bazatuzwa irusheshe. Innocent Muvunyi, Lemigo TV.